Hey yo. Hey Chala M, Young B. I'm a G the Blacker. Abantu bari gushidikanya ku mana kandi ni ya mitsi ya nyuma menya ariko niyo kubita ikinyabo siyade twari abantu mu buyobe harimo ubutekamitwe stress zaratwishe ubu benshi bari manika bakaburira amagarani guti taturabura byemere cyangwa byanjye badufata nk'amatente sinemera ibyo ntazi njye mbifata nk'ubufu na padiri yavuze ko ari amayobera amatagatifu ushingira kuki aka kanyuri kubyemeza iramutse iriho ntabwo yabituraburiza ni gute yaduteza ibyorezo nka corona gaho mu dupfukamunwa ziko dutunzwe n'umunwa ikaduteza ibi virusi nka sida yari kubifata ikabishyira mu nyamaswa ibyo byose ubwo ninde twabishinja nibyashoboka idapfushiriza impinja ikaduteza ubwoko bw'ayamaninja dufite ubukene reka njye simbyumva neza ninde muzi wayikoreye wapfuye neza icyo mfa n'abantu nabo ntibashishoza tuzahora mu buyobe kandi turabasaza sibifura indi njye ndi mwene kanyamanza twa kuze twumva ko mu ijuru ari hejuru dukura twibwa ikuzimu ko ari hasi y'ubutaka gahunda abantu bafite ira ni gute twabinjiji igeze ahangaha imana ntabwo ibaho n'injuga z'abazungu imana ibaho ahubwo n'ukuri ibihaye babidushyizemo badushakaho inyungu nabyo babashyizemo abahakanyi muhoraho tuyisoma mu bitabo woshye ari bakame bible na coran si edisiyo bakame gute yabibaho amaniga ngo dushome ahubwo dukore dusore basore wowe niko byumva uzabimenya hari uko ugeze mu mva iyo uhumeka umwuka uwugura ngahe nukanywa ibyo bifuri hanyuma ngujya kare rata mana yanje gumana nanje gendana nanje urekane n'izi nkebebe utiza ubuzima umunsi ku munsi zikaba intashima unyereka byinshi nkacumiye iminsi natsinda amakesi yo muri KGL nkatwika amagini bakuvuga kwinshi mfite n'amashimwe yo kuvuga ngo amen reka kunkangisha ibyoreka iby'ubukabyo abashokeri twara ariwe dufite ubukomi wo gutubwira ibyo iby'imana nawe ntubizi umuntu agwa ku ijambo mukamwita umusinzi imana ntabwo ibaho n'injuga z'abazungu imana ibaho ahubwo n'ukuri ibihaye babidushyizemo badushakaho inyungu nabyo babashyizemo abahakanyi muhoraho tuyisoma mu bitabo woshye ari bakame bible na coran si edisiyo bakame gute yabibaho amaniga ngo dushome ahubwo dukore dusore basore